abantu benshi banziho ni izina ry'umuryango niswe na nahawe n'umuryango ariko ubundi ni izina rya papa ni izina nkomora kuri papa kubera ko kubera igihango namusigariyeho igihango cye nasigaranye cyo kuba nagubaka neza izina rye ku buryo ntashobora kurisebya iryo zina ni ryo rimpa imbaraga zo gukora byinshi byiza ku buryo numva mbamuhesha agaciro yize amashuri abanza guhera mu 1997 kugeza mu 2003 aho yayize mu kigo cy'amashuri abanza cya Ruyumba giherereye mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi yize kandi amashuri yisumbuye muri ecole technique de Mukingi aho yarangije icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye yakize mu ishuri ryisumbuye rya SAPAG riherereye gitwe mu murenge wa Bweramana ho mu karere ka Ruhango Florence yize kandi amashuri ya kaminuza muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare yaje guhinduka Kaminuza y'u Rwanda ishami ryawe kuva mu mwaka w'2012 kugeza mu 2016 yize ishami ry'ubucuruzi n'ikoranabuhanga guhera mu mwaka w'1997 ndibuka ko narangije amashuri abanza muri 2003 amashuri yisumbuye icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye nakize muri ecole technique i Mukingi mu by'Imana nyarangiza muri 2007 njya rero mu mashuri yisumbuye mu cyiciro cya kabiri cya secondaire nize muri ESAPAG gitwe ariho nize ishami ry'ubucuruzi n'ikoranabuhanga nyuma rero naje gukomereza muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda ariko yaje guhinduka Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye nigamo ubucuruzi n'ubundi n'ikoranabuhanga aribyo byitwa mu rurimi rw'icyongereza business information technology nayirangije muri 2016 na graduatinze ku itariki 29 z'ukwezi kwa karindwi mu magambo yavuga ko indirimbo akunda kurusha izindi ari indirimbo ya Byumvuhore yitwa Murage akunda kurya ibiryo bya kinyarwanda ndetse anasobanura ko yikundira kunywa amata mu buzima bwe nkunda indirimbo ya Byumvuhore yitwa Murage impamvu yitwa Murage wenda abantu bazayishake bayumve irimo inyigisho zagiye zimfasha mu buzima bituma ngera ahantu ngeze kuko irimo ntabwo ari ibintu by'iki biteza abantu ibibazo cyangwa se by'umuziki ni indirimbo ituje ariko irimo amagambo yigisha ubwo rero nk'umuntu udafite ababyeyi nagerageje kugenda nigira kuri iyo ndirimbo bisanisha nk'aho ari data urimo kubimbwira cyangwa se ari mama uri kubimbwira niyo mpamvu iyo ndirimbo nyikunda yagiye inyigisha ubuzima bwinshi ku buryo uyu munsi hari aho yavanye hari n'aho ingejeje njye nkunda ibiryo by'ibinyarwanda cyane uriya unyihereye imyumbati igeretse ku bishyimbo ubundi ukanyihera n'amata kenshi ibyo kunywa iyo uvuze ibyo kurya bijyana n'ibyo kunywa uriya unyihereye imyumbati ukayigereka ku bishyimbo iyo myumbati burya ibiryoshye buriya mba ndiye neza kuruta uko wampa inyama kuruta uko wampa ifiriti cyangwa se n'imiceri n'ibindi ariko njye nkunda ibiryo nyarwanda imyumbati n'ibishyimbo amateke n'ibishyimbo ibyo ni ibiryo mprefera cyane nkunda hanyuma icyo kunywa cyo nkunda n'ibindi byose hari ubwo mbigeraho nkabinywa ariko buriya ibindi byose bihari hari n'amata buriya nakunywera amata kuko nakunywera ibyo bindi byose bivuze ngo amata ni icyo kunywa cyane kindyohera ndetse nanakunda nshobora no kunywa mbyutse cyangwa ngiye kuryama nyuma yo guhura n'umwaka mubi cyane mu buzima bwe byamusabye imyaka 17 yose kugira ngo agere ku mwaka avuga ko wamubereye mwiza mu buzima nk'uko bigaragara mu mvugo ukabyivugira umwaka wambereye mubi ni umwaka w'1994 umwana w'imyaka 4 kubura ababyeyi bombi bamurebereraga hanyuma ubundi agatangira kwikoca burya ntabwo biba ari sawa n'ubuzima ugenda unyuramo bigenda biba ibibazo usanga bigenda bivunanye niho navuga ko ari wo mwaka wambereye mubi kuko nabuze abantu benshi b'ingenzi bagombaga kuba banyiza kuri byinshi byiza navuga ko nagakwiye kuba naragezeho cyangwa se nagakwiye kuba ndimo kugeraho birenze ibyo ndi uyu munsi ariko navuga ko umwaka mubi ari umwaka w'1994
Umwaka mwiza wambereye mwiza navuga ko ari umwaka w'2011 kuko nibwo nari ndangije amashuri yisumbuye, ubundi nari umuntu utazarangiza n'uburyo nari meze cyangwa uburyo nari nteyemo ntabwo nari umuntu wo kurangiza. Ariko 2011 ni umwaka wambereye mwiza kuko niho narangije amashuri yisumbuye, mbera n'inzira yo gukomeza amashuri ya kaminuza. Numva uwo mwaka wambereye mwiza ari 2011. Avuga ko yemera ijambo Imana yavuze ngo mubyare mwororoke mwuzure isi ungane n'umusenyi wo ku nyanja. Yifuza kubyara abana batari benshi kandi akagira umuryango mwiza. Yemera ko amahirwe abaho mu buzima bwe kandi agira ijanisha rinini mu buzima bwa muntu. Avuga ko umubare w'amahirwe kuri we ari karindwi. Navuga ko umubare w'amahirwe kuri jyewe ari umubare karindwi. Buriya umubare karindwi ndawukunda kubera ko nagiye mubona ibintu byinshi nagiye mpura nabyo umubare karindwi wagiye umpira. Kuvuka navutse mu kwa karindwi, mvuka kuri 2027 ndangiza amashuri mu kwezi kwa karindwi mbona buruse. Donc ibintu byinshi nagiye mbibona biribaza cyane ku mubare karindwi. So byatumye rero mugira umubare mpicyubahiro kuri jyewe. Usanga na kenshi ibintu byanjye byinshi iyo ngiye kubikora bigenda bihuza n'umubare karindwi. Umubare rero karindwi niwo mubare w'amahirwe kuri jyewe, ni nawo mubare buranubaho nawuvuze nabi buriya twaba benshi. Nubwo mubare nkunda ari karindwi ariko ntabwo nabyara abana barindwi. Bo bibaye byiza burya baba bane, ariko kubera ubuzima turimo n'ukuntu ubuzima bugoye kurera abana benshi biba ari ikibazo, ubundi burya babiri aba ari abo. Byara umwe ni bibi kubera ko ntabwo agira undi baganira, ariko iyo babaye babiri umwe na murumuna we burya biba ari sawa. Ariko bane burya biba ari byiza ko ububyaye, navuga ko ububyaye neza, ububyaye imfura, ububyaye ubuheta, ubuheture kandi ukabubyaye na bucura cyangwa se umuhererezi. Urumva ububyaye neza, njye mvuga ko ububyaye neza gutyo, ariko ntabwo habyara abana barindwi babarera ute. Avuga ko umukino akunda cyane ari umukino wa tennis, ndetse akunda cyane umukino umwe wa tennis. Nyuma y'ibyo byose ariko, umupira w'amaguru twese dukunda nawe ntiyatanzwe. Nubwo umukino we wa mbere akunda ari tennis, ni umufana w'amakipe abantu benshi bazi ndetse nayo tutamenyereye, harimo n'ayamanutse mu cyiciro cya kabiri. Ukurikije uko abivuga ndetse n'uko benshi babibona, igihe cye kirindwa mubi kuko ari cyo kintu cya mbere yubaha mu buzima bwe. Buriya jyewe umukino nkunda tennis, nkunda umukino wa tennis. Nubwo ntazi kuyikina neza ariko ndayigerageza, ariko buriya umukino nkunda ni tennis. Nkunda umukinnyi witwa Roger Federer, ni umukinnyi wa tennis. Ntabwo nanjye nzi impamvu mukunda, ariko Federer ndamukunda kuko yagize uburyo yitwaramo neza igihe kirekire. Ariko sinzi impamvu nakunze Roger Federer, ariko ni nawe muntu wankundishije tennis. Ubwo rero numva umukino nkunda navuga ko ari mwiza kuri njyewe. Ikindi tennis nta paraparo igira, ni umukino nyine ubona uburyoshye kandi ukinwa n'abantu bakeye. Ni impamvu nkunda tennis. Mu mupira w'amaguru narawukurikiranye cyane guhera mu mwaka w'2000. Navuga ko natangiye gukurikirana umupira w'amaguru w'u Rwanda mu mwaka w'2000, ariko natangiye gukurikirana n'imikino yo hanze guhera mu mwaka w'2004 kuko nibwo bwa mbere narebye imipira yo hanze ku mateleviziyo. Narebye igikombe cya Afurika, Amavubi ajya gukina mu gikombe cya Afurika. Bo navuga ko rero nabyirutse Arsenal iryoshye cyane imeze neza. Guhera icyo gihe rero nibwo natangiye gufana ikipe ya Arsenal, kugeza na n'ubu ngubu ndacyayifana, nta nubwo nzabireka. Bo mu Rwanda nkunda ikipe ya PRFC, ndanayifana, ndi n'umufana wayo. Ariko hanze buriya mfana mu bihugu bine, mfana mu gihugu cy'Ubudage, ngafana mu gihugu cy'Ubwongereza, Espagne ndetse n'Ubutaliyani. Mu Butaliyani mfana ikipe ya Milan AC, hanyuma
mu Budage mfana ikipe yitwa Hanover 96. Ubundi jyewe mu buzima bwanjye nkunda umuntu wubahiriza igihe. Umuntu wubahiriza igihe niyo yacyubahiriza akica ibindi nyuma, ariko yacyubahirije burya aba ari inshuti yanjye. Ikindi umuntu nanga mu buzima ni umuntu wica igihe, umuntu utubahiriza igihe. Uwo muntu nawe ntabwo dukundana. Ariko ikindi nanone umuntu wikomeza cyane. Donc umuntu navuga, hari umuntu uba ubona wafashe ibintu birananiye. Umuntu utabasha gukora ikintu mu gihe cyacyo, uriya muntu ntabwo aba ari inshuti yanjye rwose. Mu mvugo ye ku giti cye avuga ko usibye kuba kavukamo akaba nagatuyemo muri iki gihe, avuga ko ari gake cyangwa akarere akunda mu Rwanda ari akarere ka Kamonyi, mu buryo nawe atarasobanukirwa neza impamvu agakunda. Itariki ya 27 z'ukwezi kwa 7 ni itariki y'umwihariko kuri we nk'uko imvugo ye ibigaragaza. Usibye kuba nkavukamo nkabana nagatuyemo, ariko akarere ka Kamonyi ndagakunda kuko mbona ari akarere karimo amahirwe menshi. Ariko katabaye ntabaye ntuye muri Kamonyi, nakabaye ndi muri Muhanga kuko habaye ubuzima butagoye cyane. Ariko Kamonyi ntabwo nzi impamvu nyikunda, niba ari uko nyivukamo, niba ari uko nyibamo, ntabwo nzi impamvu nyikunda. Ariko Kamonyi yo ni umwihariko. Itariki ya 27 z'ukwezi kwa 7 ni itariki buri gihe mfata nk'umwihariko. Niyo tariki ya mbere mu buzima yonyine nubaha mbere y'izindi zose. Ubwo rero urumva ko ni umunsi w'ibyishimo, ni celebration, nubwo akenshi nagiye mbiselebrera mu mutima, ariko ubu ari umunsi mbona mba nkeye nanjye ubwanjye. Niyo ngenda mu nzira mba numva meze neza. Itariki rero ndayubaha, nshishikariza n'undi wese unkunda ko iyo tariki yazajya mfasha kuyubaha. Burya amata yaba bya amavuta. Si kenshi umuntu aba ateganya kugera ku myaka nk'iyo agezeho uyu munsi, ndetse byitwa amahirwe akomeye kuba umuntu agira imyaka agihumeka umwuka w'abazima. Amahirwe menshi azakomeza abane nawe, kandi Nyagasani akomeza kwagure ndetse aho umugisha imirimo y'amaboko yawe. Twese inshuti, abavandimwe n'imiryango ndetse n'Abanyarwanda, twese tukwifurije isabukuru nziza ndetse no gukomeza gutera imbere. Ati wibarutse umukobwa cyo kunze impundu zihogoza.